duhaye akazi kubera iki kintu cya 10 guys cyatumye telefone zanyu zangirika zigashya izindi zikanga gucaginga byatewe n'iki kintu cya nyuma guys. Gufata amasharijeri atandukanye cyane ndabakunda cyane twari turi kugira ngo izi telefone zizagira ubuzima burambye rwose nta kindi twari tugamije. Imana ibamugisha cyane. Kora subscribe turabakunda cyane. Ciao ciao nakagaruka kuri Bazatech TV. Bye bye. Abibonye muri video twabibandikiye hasi tugiye kubereka twari tuvuze ngo tugiye kubereka ibintu 10 byica telefone bizica mu masysteme cyagiye bikazica mu buryo bwihuse cyane. Uze gukurikirana ruze kugera ku kintu cya 10 kandi cyumvise neza cyane cyane turibanda ku bintu byangiza amasysteme cyagiye. Buri amatelefone yose ni ikibazo abakunzi bacu batwandikiye hasi batubwira ngo tuze kubarebera ikintu gituma amasysteme cyagiye abakunda gupfa tubikorewe ikiganiro tubabwire ibintu by'ingenzi bikunda kubitera. Izi rero ni telefone zitandukanye urumva tuba dufite experience ku matelefone benshi atandukanye yose na amatelefone ibyo tuba tubabwira twebwe tubibabwiye rwose ibi tuba tubifite experience 100%. Ibintu tuzajya tubabwira hano kuri Bazatech nta plaka zibamo uvanga ibyo tubabwira hano kuri Bazatech TV byose biba byizewe. Twihuse rero ikintu cya mbere cyangiza telefone systeme charge. Ikintu cya mbere twihuse bikunda no kuba ku matelefone ya Airtel, Imagine, MTN, Ikosora n'izindi telefone nyinshi. Ni ukuyifata telefone ukayishyira mu mufuka wawe harimo imyanda. Ndumva byumvikanye. Icyo kintu cyangiza systeme cyagiye ku rwego rwo hejuru. Gufata telefone ukayishyira mu mufuka ukayibikamo mu mufuka wawe harimo imyanda. Ndumva byumvikanye. Iyo myanda iragenda ikuzura muri telefone, ikuzura muri systeme cyagiye hano bikazagera ku rwego uzajya ujya gucomekamo sharijeri ugasanga muri sharijeri aho winjirije ugasanga harimo imyanda nta nubwo cyagiye kibasha kujyamo ngo ubone yafashemo neza yapicinzemo neza. Icyo nizere ko mucyumvise. Ikindi kintu cya kabiri gituma telefone yawe bishobora kwangirika mu buryo bwa systeme charge cyangwa nayo bwayo kangirika ni ukuyicaginga yashizemo umuriro. Nababwiye ngo ibyo bintu ugomba uzabibona ku cyane ku ma Airtel, Imagine no ku yandi matelefone atandukanye kuyicaginga yashizemo umuriro burundu. Niba telefone yawe ikweretse ko igeze kuri 5 guys, telefone yari yose utunze igeze kuri 5 batiri ihutire kuyicaginga. Ntabwo telefone igomba kurenza purusa 5 ikiri ukavuga ngo ukomeje kuyikoresha igere kuri 5. Niba ikweretse ko igeze kuri 5, iyo ikweretse ko igeze kuri 5 fata telefone yawe uyicaginge. Numva byumvikana cyane. Fata telefone yawe uyicaginge. Icyo ni ikintu cya kabiri tuvuze. Twabwiye ko tubabwira ibintu 10. Ikintu cya 10 kiri buze kuza kugutangaza. Ikindi kintu rero cya gatatu cyangiza telefone cyane ndetse rwose bigatuma na systeme charge yawe ishobora kwangirika cyane ni wa muntu ufata za systeme charge. Hari abantu mujya ku batekinisiye ukabona afashe systeme sharijeri yiwe cyangwa ni yawe ukabona kubise mu kanwa gutya ngo kwa kuntu ukabona kubise cya sharijeri mu kanwa ngo agashyiramo amacano. Kwa kundi ari gushyiraho ibi bintu ku rurimi nubona umutekinisiye ugiye kumukoreshaho telefone ukabona afashe igicagi agikubise mu kanwa arakubwiye ngo agiye gucomeka muri telefone yawe uzamubwira uti buretse Bazatech TV batubwiye ko icyo kintu ari ikintu kibi cyane. Icyo kintu gituma telefone yishizemo kandi hariho amazi muri sharijeri cyangwa handi hose bijya muri systeme charge bigateramo ikintu twita urubobi. Urwo rubobi ntabwo rutuma telefone ibasha gusunika umuriro hano gujyamo. Ndumva byumvikanye cyane. Hari igihe uzabona telefone yawe iri gucaginga nimitera nagisubiriza rimwe ara umukunzi wacu wari wakitubashije gwese ngo niki cyaba kiri gutuma ngo telefone ushaka kuyicomeka ngo wamara kuyicomeka ngo ukabona iri kwerekana ko iri gucaginga wajya kure ukabona umuriro ntabwo wagiyemo. Icyo mubwiye nacyo kiri mu bintu bishobora kubitera. Ndumva byumvikanye cyane. Babwiye ikintu cya gatatu cyangiza telefone kikaba cyanatuma systeme charge idakora neza kangwa ikanga gucaginga burundu. Ikindi kintu cya kane tugezeho ko nabwiye ngo babwire ibintu bya 10. Icya kane ni wa muntu ujya gucomeka muri sharijeri muri telefone yajya gucomeka ntarebe ngo se uburyo bwo gucomeka sharijeri yanjye n'ubuye irajya mireba hejuru cyangwa irajya mireba hasi. Bibutse n'abakoresha iPhone na Phantom ikwereka neza umutwe wayo hari amagambo bandikaho hejuru cyangwa hakabaho akantu
kirazira kikaziririzwa kugenda ugacomeka uko ubonye, kubera ko Phantom uhita ubona ihita icaginga ako kanya. Ubwo ni kubivugira ku matelefone menshi atandukanye ari gusohoka ubu akoresha Phantom. Kirazira kikaziririzwa gufata telefone yawe ngo ugende uhita ucomeka uko ubonye ya Phantom. Banza witegereze urebe ese ku mutwe ni hehe, nihe bageneye ko azaba ari ku mutwe, hanyuma ucomeke werekeje ahagaragaza ko ari ku mutwe. Ndumva byumvikana cyane. Twihuse rero tugiye ku kintu cya gatanu. Ubwo nari babwiye ko ikintu cya kane gisubiyeho, umuntu uzagacomeka uko abonye, ukaza ugahita ucomeka utitaye ngo bireba hasi cyangwa bireba hejuru. Nizere ko mbibabwiye rwose icyo kintu ni kibi, kirangiza cyane rwose guys, kirangiza rwose, kirangiza nabibabwiye, kirangiza cyane. Ntekereze ko mubyumva cyane. Hanyuma rero ikindi kintu nihuse nababwira gishobora gutuma system charge zawe zishobora kugira ikibazo. Tumaze kuvuga bine guys. Hano twari tugeze, gerageza niba utarakora subscribe kuri iyi channel, banza ukore subscribe, kora like, ukore share, ukore na comment, ushireho comment yawe hasi. Urabuduteye inkunga yo kugira ngo dukomeze tubagezeho ibiganiro byiza nk'ibi ngibi. Ibi biganiro iyo tubikoze gutya, tubona abantu benshi bagenda batwandikira inyuma kuri telefone tuba twashyize hasi ngo muzadukorere kuri ibi. Tugira n'urubuga rwa WhatsApp group tuhuriramo n'abantu bashaka kutubaza ibibazo bitandukanye. Ntekereze ko rero mwese mumaze gukora subscribe. Tugeze kuri iki kintu cya kane. Twihuse rero ku kintu cya gatanu. Nabibabwiye ikintu cya gatanu gituma system charge zawe zangirika mu buryo bwihuse cyangwa telefone yawe ikaba yapfa. Umuntu yanyagiranywe telefone, umaze kunyagiranwa nayo cyangwa mo kimwe wagihita mu mazi, cyangwa umwana yayifashe nabi, abigenje nabi, igiyemo amazi guys. Iyo igiyemo amazi byanze bikunze byangiza system charge. Icyo kintu cyumve, utuzi twari twose twajyamo tukajyamo aha muri system charge guys. Ibyo bintu byangiza telefone cyane, bigatuma yanazima mu gihe uyishyize kuri charger. Kindi kintu cya gatandatu cyagusa n'icyo cya gatanu, niba abantu bakunda kumurikisha izi telefone za matushi bakazimurikisha mu kanwa gutya. Hari abantu mujya mubona bakamurikisha telefone mu kanwa guys. Biriya bintu byirinde, byo binangiza n'amamikrofone, binangiza n'amatushi yawe, byangiza ibintu byinshi. Telefone ntabwo yagenewe kujya mu kanwa. Niba ugiye kumurika yifate mu ntoki. Njya mbibona ku bantu benshi bakora imirimo yo mu gikoni, bakakunda kuyikoresha bafata mu kanwa. Ntabwo byemewe guys gufata telefone mu kanwa. Telefone yawe yifata uyikoreshe neza, utayikoresheje mu kanwa. Ndumva byumvikanye cyane. Twihuse rero ikintu cya karindwi, twihuse, ikintu cyangiza system charge cyangwa kikaba cyagutera telefone ikibazo, ni umutekinisiye ushobora kugushyiramo system charge itari original. Genzura ko umutekinisiye yagiye kugushyiraho telefone system charge ya nyayo. Niba mu gihe yapfuye, hari umutekinisiye ushobora gufata telefone yawe akagushyiramo system charge. Tuvuga umushyiriye telefone ya Airtel akagushyiramo system charge ya Tecno. Tuvuga umushyiriye telefone y'amatushi agushyiremo system charge ya Touch. Tuvuga umushyiriye telefone yariyo yose, wenda ya Tecno cyangwa ya Airtel, akagushyiramo system charge itari. Genzura urebe ko umutekinisiye wawe uzatangira ukabona arimo kugushyiraho isinga, ukabona afashe system charge yawe ari gushyiraho isinga. Cyo ni ikimenyetso cyiza kiri kukwereka ko iyo system charge ari gushyiramo atari iyo telefone. Niba ubibonye ko ari gukora ibintu nk'ibyo, mubwire ngo muri Bazateke barambujije, ahubwo ngiye kubahamagara bari bo bangorera telefone yanjye. Gerageza umutekinisiye niba agiye gukora system charge umuhari ubirebe neza, agukorere system charge yawe ashyizemo system charge yayo. Ndumva byumvikanye cyane. Twihuse tugiye ku kintu cya karindwi, turabura bitatu. Ndumva byumvikana cyane, kandi aho tugereye aha ngaha ndabashimiye abantu tugeranye kuri uyu munota rwose. Twihuse cyane. Ikindi kintu cya nyuma tugezeho cya karindwi cyangiza system charge, ni muri cya gihe nababwiye ngo ni muri cya gihe ikintu cyangiza system charge cyane kandi ku buryo bwihuse cya karindwi, ntabwo ari byiza gucaginga telefone ngo yuzure 100%. Iki kintu ndabibabwiye, ntabwo mwari mukizi. Ibintu byo gufata telefone wamara kuba uyifite ukayikoresha telefone yawe, wamara kuyikoresha ukayicomeka igacaginga ikagenda ikagera ku 100%.
ikararaho ikamaraho amasaha menshi, ikararaho ikamaraho amasaha menshi. Icyo kintu ntabwo ari cyo guys, ntabwo ari cyo. Telefone byibuze bigomba kugera kuri 98 ukayikuraho, yakabye ikageza kuri 99. Mwibuke rwa rugero rundi nababwiye nguko niyo yagiye ikagera kuri 0 yavuye kuri 5, ibyo bintu nabyo byangiza system charge. Ndumva byumvikana cyane. Twihuse rero tugiye ku kintu cya 8 guys, ucyumve neza kandi ugikurikirane cyane. Ikintu cya 8 cyangiza system charge kikaba cyanangiza telefone yawe burundu, no kuyicomeka nta batiri irimo guys. Telefone yose icomekwa ivuyemo batiri, kirazira kikaziririzwa kuyicomeka nta batiri irimo. Iyo ucometse telefone nta batiri irimo, umuriro uhita wirukanyira mu byo twita amachips yayo, telefone ikangirika ku rwego udashobora kumva. Ntabwo ihita ipfa ako kanya igakwa kundi urwara umutwe, ejo ukazarwara mu nda, ejo bundi ukazarwara kandi kantu gatoya. Ibyo byose iyo uri kugenda ubikora birangiza cyane, bikangiza cyane. Ndumva byumvikanye. Telefone yawe rero yifate guys, numara kuyifata uyikoreshe neza. Sorry gatoya, twari tugeze ku kintu cya 9. Cyumve neza twihuse muri Bazatech TV, ibintu byacu biba byihuta kandi abo twageranya aha twabashimiye, twakomeje kubashimira. Kintu cya 9 twihuse, irinde gufata telefone yawe ngo uyihereze umwana mu rwego najye kugucagingira. Ufashe umwana w'imyaka iri munsi y'5, 7, 10 guhera muri 12 wakira telefone ngo jya gucaginga. Ntabwo icyo kintu cyemewe. Ibyo bintu umwana ashobora gukora inverse cyangwa akora ibindi bintu bibi, akagera agacirama avuna agonyoza ashyiramo nabi. Ibyo bintu byangiza telefone system charge yayo, kandi ashobora kugonyoza akabyica ntunabimenye. Wowe waza kuza mukuru uri kuvuga uri kumukosora, akaba yayirangije kare, akaba yayitwika bigahita byakora kurusirikwi, akaba yatwika telefone yawe. Gerageza guys, niba ugiye gucaginga telefone wirinde kuyihereza abana. Ndumva byumvikana cyane, abana murabizi baranabikunda cyane. Cyangwa wirinde kuyitereka ahantu umwana uzi neza ko ari sharijeri hafi aho ngaho, ko abana bo bakunda kuza bagacomeka n'ubundi igihe cyose umwana yabonye sharijeri uwari wese haba harimo umuriro utanarimo araza agahita acomeka. Ndumva byumvikana cyane. Ikintu cya nyuma guys, ndabashimiye. Icya nyuma nyibabwira, bamwe mwari mukiza abandi ntabwo mwari mukizi, ni nacyo cyagombaga kuba icya mbere. Iki cyane umuntu wasoje iyi video atakirebye, umuntu wapozinze atakirebye aragihombye, kandi ni ikintu cy'ingenzi cyane. Reka nyivuge nitonze. Aka kantu nkavuze nitonze guys. Muri Bazatech TV nibwo bwa mbere twavuga ikintu twitonze. Iki ni ikintu cya 10 cyangiza telefone, kiduha akazi buri munsi. Guys, tunashimiye abaduhaye akazi bose. Abenshi 90% bagitewe n'iki kintu. Iki kintu guys rwose cya nyuma ndabashimiye cya 10 yuko abenshi mwaduhaye akazi kubera iki kintu cya 10 guys, cyatumye telefone zanyu zangirika zigashya, izindi zikanga gucaginga. Byatewe n'iki kintu cya nyuma guys. Gufata amasharijeri atandukanye guys, aho ugeze hose ngo ni munize sharijeri, aho uciye hose ngo ni munize sharijeri. Iki kintu ni ikintu kibi cyane kuri telefone. Izi sharijeri ntabwo uba uzizeye, zimwe ziba zifite ibibazo, izindi hari igihe bifite faze isohora umuriro mwinshi, cyangwa ntabwo ari faze, sorry, positive yayo iri gukubita umuriro mwinshi, cyangwa ikibuno cyo hasi gisohora fast charge. Kuko mbibutse ibi bibuno biba bisohora imiriro itandukanye, hari igisohora charging isanzwe, ikindi kigasohora fast charge, ikindi kigasohora super charge, bigasohora imiriro itandukanye guys. Uyishizeho telefone rero atari sharijeri yayo ihoraho, ukagenda aho ugeze hose utiragura amasharijeri, iki kintu cyangiza telefone ku rwego rwo hejuru, kiranayitwika. Nibwo bwa mbere tubabwiye ikintu twitonze guys. Telefone yawe yigurira sharijeri imwe, nubara kuyigurira sharijeri imwe uzashimira nyuma. Ujye bari wicagingaho, uba ari wowe uyicagingira wirinze ya makosa yose 9 twavuze, uzadushimira nyuma. Telefone yawe izaramba. Ariko aho ugeze hose, cyane cyane Airtel Imagine kubera zishyiramo n'umuriro vuba, n'izindi zino zose za makeya zishyiramo umuriro vuba, wumva aho ugeze hose bagufatira telefone bose bakagucagingira. Irinde iki kintu guys. Ndabakunda cyane. Twari turi kugira ngo izi telefone zizagira ubuzima burambye rwose.
nta kindi twari tugamije. Imana ibaho umugisha cyane. Kora subscribe, turabakunda cyane. Ciao ciao, nakagaruka kuri Bazatech TV. Bye bye. Ciao ciao.